Nyine birimo biri mu cyumba rwose, bisharagatunya neza neza, wajya ni imbeba nyine zabuze amahoro. Urumva wajya izo mbeba muba muri kuzikubita, wajya muba murimo murazikubita nyine, bijwigira ngo biza gutya, wajya barimo baragenda nyine. Genda sibyo. Wajya bari gusomana. Niyo mpamvu njye nanjye umunsi wo gukorera umuti, ibyo bintu nawe ukajya ubivuga hano, ujye ubigenza. Nimba ubyumva nk'imbeba, ubikore nk'imbeba. Imbeba. Niba ubyumva nk'ipusi, ubikore nk'ipusi. Niba ubyumva nk'imbwa, ubikore nk'imbwa. Rero ubwo nanjye uzaba umpaye amahirwe yo gukubita imbeba. Ehe, kandi ibyiza ubikore nk'imbeba, sibyo? Njyewe rwose mbabona bitazacamo kubera ukuntu mbabona uriya ndeba. Sha, byihorere. Arandeba ni sesemi rwose n'ikinga. Mureke, ejo bundi azakureba neza. Wowe byihorere, simbikubwiye se? Se kaka, za nzoga wavugaga? Sinkubwiye ko amafaranga ngiye kuyafata mu kanya? Genda uyafate, nta kibazo. Nanjye ngiye kuba ndi kubyigaho cyane ku buryo wowe uba witunganya neza ku buryo uri buvuge nk'imbeba cyangwa nk'ipusi cyangwa nk'imbwa, ariko ubivuge, sibyo? Nanjye iri joro ni iryanjye. Turabikora mu kanya nimugoroba se? Mu kanya. Urabivuga nk'iki rero? Njyewe se kanumve, ubuse ndabivuga nk'iki? Ndabivuga nk'injangwe cyangwa se ndabivuga nk'uko namwe mubivuga? Numva harimo urusaku se n'umusaza buriya ninde uri kudihundira? Usura nshobora, wowe ntabwo wabimenya, nawe urabigura mu kanya, sibyo? Ndabimenya, nta kibazo. Noneho kugira ngo ubyemere, singigiye no mu gikari, ngiye mise ngenda kuyazana. Gusa ujye kuyazana, nanjye ubwo mbongeye kugenda nitego. Ubuse nambaye gutya hari ikibazo ra? Ubwo se wakambaye mini? Mini? Ubuse uraza ubizanye? Hari ikanzu yanjye ndi buguhe, cyangwa hari akanuza kageze hano Burya bakahita agira amerwe, atagira amerwe nimba mbyara. Sawa, reka nigendere, mbabarire. Ino si iyo myenda ndayikura he? Ndaje nyizane. Banguka, banguka rwose. Yego.